naguhaye gasupo takubwira ngo ku munsi watinyutse ugakora kuri mama wanje izambona ubwo nawe urabanera wakirigise intare niki urashaka kandi cyane niki wakirigise intare urumva washeze nyine nicyo kikuzanye nawe ngwicese mu gukurikiye ngwino niki ngwino nyice bizimbute niki ngwino ubundi byimba nkande umbyimba ho nkande watinyutse kura agerayo wanjye agerayo mva hano vuba mi watigenda rikora kuri mama wanjye nakubwiye ngo umunsi wakoze kuri mama wanjye nzawica ndaguturitse washyama sohoka ariko imese z'umusama gusanze no wambwiye samutekereza ko njye mu ngubu nakubwira ko ukajya aho ukanira ngo mama wanjye afe wapfa nawe nabinanga bayica nkabica mwese inde mwana sura no wica agera ubwo abantu bamunanya n'abazuzoni babashinga ngo njye ngashyirwa ngo yase iyo nduru niyishye suyu ko yungu ishakoze ikibuga abantu ni ibiherero kadutera agatebe turebe ibyo ari byo ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya buri kimwe kikwerekeyeho niyo mpamvu mu byo uvuga hari ibyo uba ukwiye kwigumanira ubwawe 20% by'abo tubwira cyane cyane nk'ibibazo byacu ntabwo baba babyitayeho tuba turi kumara amabuye tuba turi guta umwanya mbese noneho 70% by'abo tubibwira ubushakashatsi bugaragaza ko babishimiye ko tubifite ukabibwira umuntu ariko ari kwicinya cyara avuga ati awa kandi witwa kuri kumubwira ibibazo byawe noneho hakongera akandi kantu 10% by'abo ubwira ibibazo byawe nibo bonyine bashobora kugira icyo babikora umukoro n'uwuherero kumenya abo ngabo 10 kumenya abantu banyabo wabwira ibibazo byawe nicyo kintu ubundi kitugora kubera ko usanga ahubwo tuba turi kubwira ba 70% babandi bishimira ko tubifite cyangwa se hari abo turi kubibwira turi kubatakariza igihe kubera ko nta nubwo babyitayeho niyo mpamvu rero hari ibintu udakwiriye kubwira ababonetse bose hari ibikwiriye guhora ari ubwira kuri wowe kandi ubu bushakashatsi bugaragaza ko hari ikintu kinini kizahinduka mu buzima bwawe niwiga kugira bimwe mu bintu runaka ugira ubwiru ukabifungura gusa ugeze kuri ba bantu utekereza n'umutima nama wawe ko ari abanyabo ba bandi 10% kurusha uko wajya uhora ubibwira umuhisi n'umugenzi uko wimena inda cyane uko byagenda kose birangira ari wowe uhababariye mu bintu 10 rero twabonye udakwiriye kuganiriza abantu harimo ibijyanye n'umutungo wawe icyo ni icyambere ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya yuko ukennye cyangwa ukize kumubwira umurage wahawe amafaranga watsindiye amafaranga ufite kuri konte n'ibindi amamodoka utunze amazu utunze amadeni ufite business zawe n'ibindi ntabwo ari buri wese ubikwiriye ibi ni ibintu bikwiriye babandi 10% banyabo ntabwo ari ikintu ukwiriye gufungukira kubwira buri wese ubushakashatsi bugaragaza iki rero nuko nawe utapfa gutinyuka kubibaza mugenzi wawe izo mbaraga zituma utahita ubaza umuntu umutungo nizo zikwiriye kukwigisha ko ntabwo ari byiza gufungukira buri wese kubijyanye n'umutungo wawe uko wivamo kuri iyo ngingo rero niko hurwaho abanyeshyari niko hurwaho abanzi bawe uri kubaha impamvu zituma bagushyira hasi wibuke ko abantu barimbura ikintu babashije gusobanukirwa neza icyo batasobanukiwe icyo batazi nta kindi bagikoraho uretse kukivugaho amahomvo gusa iyo rero benshi bazi umutungo wawe muri abo benshi haba harimo bose abakugirira neza n'abakugirira nabi hari ababi rero babiheraho bakakugirira nabi rwose bakakurimbura bakakurangiza ntabwo ari buri wese rero ukwiye kumenya ibyawe bijyanye n'umutungo icyo ni ikintu cya mbere ukwiye kwigengeseraho hanyuma icya kabiri udakwiriye gufungukira ubonetse wese ni amateka yawe mu by'urukundo ntabwo ari buri wese ukwiriye kuyamenya ibihe byose wagiranye n'abantu runaka mwakundanye abo mwabyaranye abo wabenze abakubenze bikwiye kuguma hagati yawe nabo gusa ntabwo ari byiza kubibwira isi ibyo mu rukundo bigume muri wowe kubibwira ubonetse wese ni ukwimena inda ibibazo by'urukundo ibiganiro wagiranye n'uwakundaga amafoto n'ibindi ngo bifitanye isano ni ubwiru bwawe ntugakore ikosa ryo kubibwira ubonetse wese ntabwo ari buri wese ukwiriye kubimenya rero ibyo ni ibibazo wenda waganiriza umuhanga mu by'imitekerereze ugamije ko wakugira inama ariko nawe
akaba ari umuntu w'indobanure, ntakwiriye kumenya byose keretse iyo bibaye ngombwa. Naho ubundi byigumanire. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu twabonye, ibyo uri gupanga kwerekezamo. Si buri muntu wese ukwiriye kumenya ahantu ugiye kwerekeza. Akazi gashya ugiye kujyamo, ahantu hashya ugiye kwimukira, n'ibindi byose upanga, ntabwo ari buri wese ubikwiriye. Niba ari business ushaka gutangira, niba ari umukoro runaka ushaka kwiha, ntabwo ari buri wese ukwiriye kubimenya. Niba uri gushaka gufata umwanzuro runaka, ibintu byose upanga muri ejo hazaza ntabwo ari byiza kubyasasa, kubera ko ibintu ugiye kwerekezamo hizerwa ko biba ari agahinja. Agahinja rero kaba gafite ubudahangarwa bukeya. Iyo byashashije, Sekibi ashobora guhita biheraho akakarimbura. Ntabwo ari buri wese rero ukwiye kubimenya. Hano uba wirinze ibihuha bitari ngombwa. Reka abantu bahore babona ubuzima bwawe bwite nk'ubufunze, bizakurinda imitego myinshi y'ababisha. Akenshi iyo ukunze kwasasa ibintu nk'ibi, cyane cyane ibingibi uteganya muri ejo hazaza, birangira wakiriye inama zirimo ubuyobe. Urumva umuntu ushaka kukuyobya ashobora kugira inama yo kukuyobya cyane. Izo nama zigatuma n'imipangu yawe itagerwaho cyangwa se ikagerwaho igice. Ariko iyo bigumanye bituma ubibwira umuntu wa nyawe, wundi uzaguha n'inama za nyazo, wundi wifuza gutera imbere. Cyangwa se ibikorwa ubwabyo akaba ari byo byivugira. Icyo ni icya gatatu twabonye. Ubwo ndagerageza kwihuta kubera iminota. Icya kane, si buri wese ukwiriye kumenya uko ubuzima bwe buhagaze. Ubwo baravuga ubuzima buzira umuze cyangwa se uburwayi. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya ko urwaye indwara runaka, kereka ari umuganga wawe cyangwa se umujyanama mu by'ubuzima wihariye. Indwara yose aho ibihe bigeze ntabwo ukwiriye kuyirata. Buno bushakashatsi bugaragaza ko indwara nyinshi ntabwo zigikizwa no kuzirata, ahubwo bisigaye ari ikinyuranyo. Hari igihe uyiganiriza umuntu utari uwa nyawe, ahubwo akakuyobya iyo ndwara ikanakuzahaza. Kera baravuga ngo indwara ikizwa no kuyirata. Uko iyo uyirase ushobora kubona abantu bagufasha nyine kuba ikibyimba bagikanda kikameneka, indwara igakira. Ariko abadufasha gukira indwara kera bari bagifite ubumuntu. Isi rero ngo yabaye mbi, abantu bakunze imiya kurusha ubumuntu. Hari igihe urata indwara runaka, ariko ukayiratira umuntu wigize intama kandi ari ikirura, agamije kugukuramo amafaranga. Akakuyobya. Murabizi abaganga b'inzaduka bateye, babeshya akakonka, ukazarinda ushiramo umwuka kigukama amafaranga. Indwara yawe yibwira umuntu ubifitiye ububasha kandi ufitiye icyizere. Indwara nyinshi rero ntabwo zikizwa no kuzirata. Iyo uyirase ukayiratira abatabikwiriye, hari igihe uhuhuka urebye nabi. Ntupfe ntunakire, akakonka mpaka ushizemo umwuka. Ntabwo ari buri wese ukwiriye kumenya ibibazo by'amagara yawe muri iki gihe. Ikindi burya biba byiza ibibazo by'uburwayi ubiganirije umuntu ubasha kukumva, umuganga wizeye, cyangwa se umuntu ufite uburwayi nk'ubwawe, umujyanama mu by'ubuzima se warabihuguriwe w'indobanure. Hadutse abatekamutwe mu gisata cy'ubuvuzi, ugomba kwitonda rero. Iby'uburwayi biganiriza wenda abantu bawe ba hafi, umufasha wawe, umukoresha wawe se, cyangwa se abantu bo mu muryango ukeka ko hari ikintu bagufasha. Icya gatanu udakwiye kuganiriza abantu, ntukabwira abantu ibibazo by'umuryango wawe. Buri muryango wose ugira ibibazo byawo, kandi buri muryango wose ugira uburyo bwawo bwihariye bwo gukemura ibibazo. Ntabwo uko umuryango umwe wakemuye ibibazo ariko uwundi uzabikemura. Ntabwo ibibazo by'umuryango bijya bikemurwa mu buryo bumwe. Abantu bo hanze rero iyo bumvise ibibazo biri mu muryango wanyu, abenshi muri bo babyuriraho bakawurimbura. Niyo mpamvu nugira ikibazo mu muryango, mujye mwicara nk'umuryango mu bikemure hagati yanyu. Iyo ubwiye abantu ibibazo by'umuryango wawe, hari n'igihe bakunyuzamo ijisho kubera kugaragara nk'umunyantege nke, nk'umuntu usuzuguritse imbere yabo, ugaragara nk'umuntu uri kubatetaho kubera ko nabo bafite ibibazo mu muryango. Ni gake cyane wabona umuryango utarimo utubazo. Hari igihe baba bafite ibirenze ibyawe, rero wowe wabaganiriza ibyawe, ugasanga ibyawe ahubwo bimezeho nko kubakina ku mubyimba, bakagufata nk'umutesi. Nta mubano w'abantu mutagatifu upfa guhoraho. Ahari abantu ntihabura urunturuntu. Uburyo muganira ku byo mudahuza mu muryango nicyo gisigara kibara kurusha uko wabyasasa. Abana bashaka kugira ibyo batumvikana n'ababyeyi, ababyeyi bakagira ibyo batumvikanaho n'abana, umugore n'umugabo, nuko imiryango nuko ihora. Ibyo ni ibintu bisanzwe, kirazira ko byasasira ubonetse wese. Iyo byashashe, hari igihe utanga amakuru atari ngombwa, ahubwo ashobora guherwaho barimbura wa muryango.
ikindi kintu buno bushakashatsi bugaragaza utazigera uganiriza abantu, ntuzigere na rimwe uganiriza abantu ibijyanye n'inzozi ushaka gukabya, ntabwo zikwiriye buri wese. Ntabwo ari bibi kubwira abantu bamwe na bamwe inzozi zawe, rimwe na rimwe bishobora kuba byiza iyo ubibwiye umuntu wa nyawe ibyiyumviro byawe by'ibyo ushaka gukora, ukabiganiriza umuntu wa nyawe. Icyo gihe ubiganirije umuntu wa nyawe gutera akanyabugabo kandi ntagushyire kuri pressure. Ariko iyo byasashe kuri buri wese bigushyira ku gitutu kitari ngombwa. Iyo ubwiye ababonetse bose ibijyanye n'inzozi zawe bituma batangira kukwitaho cyane, ku buryo iyo usobwe gato ntuzikabye nk'uko wabitekerezaga, cyane ko inzira yo gukabya inzozi idaharuye niho hava kuguseka, kuguserereza, baba bakubonye urwabo. Ibyo rero bishobora kuzamura stress muri wowe, guhubuka, gutuburirwa kubera ko uri kuri pressure yo gushaka kuzikabya kubera ukuntu wazivuze. Biba byiza rero izigumanye ukagenda aho kuzikabya gahoro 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 gahoro, wanaziganiriza ukaziganiriza abantu banyawe. Hanyuma icya karindwi utagomba kubwira abantu ni ibibazo by'ubuzima bwawe. Buno bushakashatsi bugaragaza ko kubwira abantu ibibazo byawe akenshi birikuba kurusha uko byagabanuka. Nijyari twabonye ko 20% by'abo tubwira ibibazo ntabwo baba babyitayeho, 70% bishimiye ko bifite, 10% nibo bonyine bashaka kugira icyo bagufasha. Mu bantu 100 rero ubwira 10 gusa nibo banyabo. Hari n'umuntu ugeze kutubwira ko 20% by'abumva ibibazo byawe ntabwo babyitayeho, 80% by'ababyumva bashaka kwikomanga mu gatuza bishimira ko bifite. Bivuze ko abantu bishimira kuba hari ikintu bagufasha ari hafi ya ntawe. Tekereza inshuro 100 rero mbere yo kuganiriza abantu ibibazo byawe, utekereze kabiri, kubera ko hari igihe ubiganiriza abantu batari abanyabo bikikuba kurusha uko byakemuka. Icya 8, ibintu byose by'ibanga ntabwo ari byiza kubimena. Rimwe na rimwe bakabati ku bintu bimwe na bimwe, cyane cyane ibyo wasabwe kugira ibanga. Burya iyo umuntu akubwiye ibanga rye akaryumva ahandi hantu, uburemye inziga itari ngombwa. Umuntu nagusaba kutamena ibanga ntugakora ikosa ryo kurimena. Nubwo wakumva ntacyo bitwaye kuba wabiganiraho n'abantu runaka, kabone nubwo yaba ari umuntu wawe wa hafi, urugero nk'umubyeyi, inshuti, ntabwo ari ibintu byose bikwiriye kuvugwa. Niba rero ibintu ari bya babiri mwarabyumvikanye gutyo, reka bigume nyine aho ngaho. Uko umuntu yaba ari uwawe gute, ibintu wabikijwe n'ibanga ntukabivuge, kereka wenda hari ikibazo bigiye gukemura. Urugero hari nk'ubuzima wenda bugiye kurengerwa, kubera ko ijambo risohowe akenshi kurigarura ntabwo bishoboka. Iyo riririmbura rero rirarimbura nta gitangira. Hanyuma icya 9 ni amakuru ajyanye n'inama wahawe n'ababifitiye ububasha. Inama wahawe zaba iz'ubuzima, iz'akazi, zo muri business n'izindi zerezo zose ntabwo ari byiza kuzibwira ubonetse wese. Abantu burya baratandukanye, ushobora kugera imbere y'umuganga akagira inama runaka kubwira akurikije uko abibona. Izo nama guhaye mugenzi wawe muhuje ikibazo ashobora kugera imbere y'umuganga wakamubwira ibitandukanye n'ibyawe. Uruzi ko bibaho, kubera ko imibiri y'abantu n'imyitwarire y'abantu itandukanye. Mushobora kuba mufite ikibazo kimwe, muganga akabaha inama zitandukanye bitewe n'imibereho yanyu ya buri munsi. Ni byiza rero kwirinda gusangiza abandi ibijyanye n'inama uhabwa, kubera ko izo wahawe ntabwo ari hamwe 100% yuko ari rusange ku bantu. Buri muntu wese rero aba yihariye. Niyo mpamvu banagira abantu inama, nugira ikibazo ntukajya gushakira amakuru kuri internet, kubera ko kuri internet yego koko hari igihe bishobora kugufasha, ariko umuntu washyize ibintu runaka kuri internet kubera ubunararibonye yanyuzemo, cyane cyane ku bintu bijyanye n'ubuzima buzira umuze, bishobora kuba bimukorera bitewe n'ahantu atuye cyangwa se n'ukuntu ateye, ariko we ntibigukorere. Niyo mpamvu inama wahawe n'umuntu ubifitiye ububasha, cyane cyane muri ibi bifitanye isano n'ubuzima, ntabwo ukwiye kubiganiriza ubonetse wese. Icyanyuma rero, icyanyuma ni ibibazo wagiranye n'uwahoze ari inshuti yawe. Ubuzima bw'ubushuti runaka si byiza